haba harimo ibiriyo ubukwe siporo byose turabivangavanga bitewe n'uko n'ubundi niko ubuzima buba bumeze. Njye nari mu mahugurwa atandukanye y'ibindi bintu bijyana n'ibya sikuti. Abaskuti ndabuzi ariko sinigeze njyamo buriya nta bateme mfite. Ugashinzwe amategeko y'umuryango wa sikuti. Naho okay ibijyanye n'amategeko gusa. Ibijyanye n'amategeko uri umunyamategeko. Okay, ikaze rero tubwire kuri ibyo biruhuko bitandukanye. Murakoze cyane. Ndabashimira na televiziyo BTN. Ikaze ubushize nk'uko ndongera nibwira abantu nitwa Bwanakuri Jean Marie Vianney, mba muri sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Iyo sendika yitwa REU mu magambo y'icyongereza. Akaba ari sendika yaje mu by'ukuri gutuma ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda butera imbere binyuze mu kuorganiza abakozi no kubavuganira no kubashyira ku murongo, bituma hajyaho icyo bita decent work, umurimo unoze ugatuma abakozi bakora ubucukuzi, bityo intumbero ya leta y'u Rwanda mu kongera umusaruro w'amabuye y'agaciro ukarushaho kwiyongera binyuze mu buryo abakozi barorganiza kuko nibo bakora iyo mirimo. Ariko hakaba hariho n'ikibazo cy'uko binjira muri mine mu kajagari bagasohokamo mu kajagari mu bucukuzi, bigatuma n'umukoresha aboneraho kuba hari ibyo atakubahiriza bijyana n'icyo bita itegeko ry'umurimo riteganyiriza abakozi. Bityo abantu bagakoramo bameze nk'abigendera gusa kubera ko babona nta porogaramu irimo. Rero twaje kugira ngo tufashe abakozi tubashyire ku murongo, ariko turebe n'uburenganzira bwabo buhohoterwa, turebe ukuntu bwakongera kubahirizwa, bityo n'abakoresha nabo bajye ku murongo, kuko hariho ikibazo cy'uko ubucukuzi abakozi bo muri mining bashobora kurambirwa bakajya bigendera bakajya kwihingira cyangwa bakajya kubaka kubera ko nta burenganzira bwabo bwubahirizwa cyangwa nta n'ikintu banakura. Ni muri urwo rwego rero twagiye dusobanura iki itegeko ry'umurimo rishyashya ryaje rimaze umwaka risohotse, ryateganyije ku murimo kugira ngo umukoresha wese wo muri mining arusheho kubyubahiriza, bityo tubibabwiye binyuze muri televiziyo kuri ubu buryo kugira ngo nubwo twabonye busakaza cyane, bityo bwe kuzajya bagwa no mu mitego yo kuregwa yo kujya mu nkiko za hato na hato, kubera ko sendika dushinzwe nyine kureba ko byubahirijwe ku bakozi duhagarariye. Twavuze rero uburenganzira butandukanye, twari tugeze ku rwego rw'ibiruhuko twabivuzeho ubushize, ibiruhuko bitandukanye byo mu kazi, hariho ibiruhuko by'umwaka n'iby'ingoboka. Ubu tukaba tugiye gukomeza nyine ku biruhuko kuko ni chapitre nini cyane, tukavuga ingingo nkeya z'ibiruhuko. Nk'abuciye mu jambo, iyo twumva ikiruhuko twumva konje isanzwe. Hari konje y'umuntu wenda wibarutse, hari konje wenda umuntu wumva ngo yemerewe mu mwaka iminsi 10 n'ingahe, ariko se koko nizo konje zihari gusa, kuko uko wabinyuriyemo numvise zishobora kuba zirenga n'icumi cyangwa se wenda uburenganzira cyangwa se amategeko agenga izo konje nayo hari ayo tutazi. Hari konje hakaba n'ikiruhuko buriya konje uvuga konje yumva, iyo tuvuze ibiruhuko tuvuga ubwoko bw'ibiruhuko bitandukanye. Uburya na saa sita mugiye muri pause burya n'ikiruhuko nacyo mu mategeko kirimo. Umukoresha atabarira mu masaha y'akazi. Muzi ko nabwiye ubushize ko amasaha y'akazi ari 45 mu cyumweru, noneho hatabarimo ya saha yo kuruhuka saa sita. Hakaba noneho n'indi ngingo ivuga ko ikurikiraho ivuga ko umukozi aruhuka amasaha 28 mu cyumweru, n'ubwo iminsi ibiri ya nyuma ashobora kwifatamo hagati agafata umunsi umwe n'undi wanyuma bitewe n'ubuvuga akazi, ariko nibura mu cyumweru gufite amasaha 28 aruhukiramo. Ubwo ni ukuvuga ngo abantu bakora kugeza ku wa gatandatu nijoro cyangwa icyumweru bakiga bakora, ubu biba byatangiye kujya mu cyo bita amasaha y'ikirenga, nayo bagomba kwishyurirwa. nayo bagomba kwishyurirwa. Hari nayo konje bavuga icyo bita konje tumenyereye, icyo bita konje ikiruhuko cy'umwaka. Ikiruhuko cy'umwaka murabizi ko ari iminsi 18, umuntu akaba yemerewe umunsi umwe n'igice mu cyumweru mu kwezi. Wamara imyaka 3 mu kazi bikazaba iminsi 19, wamara imyaka 6 bikatangira kuri iminsi 20, wamara imyaka 9 mu kazi bikaba iminsi 21, kandi bikagarukira aho ngaho. Aho ngaho utarajya kure, uvuze ngo umuntu yemerewe kumara umunsi umwe n'igice mu kwezi,
nimba ari iminsi 18 nemerewe buri kwezi kwaka umunsi wa konje umunsi umwe n'igice Umunsi umwe n'igice. ubwo ibyiza wafata mu mezi abiri kugira ngo uzajye amezi abiri ngafata ibiri itatu tuvuge mu kwa mbere sindi bufate konje ahubwo mu kwa kabiri kurangira barafata konje iminsi itatu icyo bivuga ubundi biba byiza bifashe konje y'igihe kinini cy'umweru ariko hari igihe boss avuga ati ntabwo naguha 18 days igihirire bitewe n'akazi ukora kuko hari igihe akazi ukora wenda ari wowe muntu uri expert cyangwa se ari wowe professionnel dufite mu kazi sibyo bakavuga bati wenda tuguha 18 days icyarimwe akazi karangirika ibyo ni uburenganzira bw'umukoresha mwabyumvikanaho nawe ukamubwira ariko nanjye wampaye nk'iminsi ngahe ariko ubundi wemerewe uwo ngumwe n'igice wemerewe icyo bivuga ni iki cyo bivuga ni ukuvuga ngo tugende umukoresha aguhagaritse ashobora guha iminsi myinshi ni urugero nk'ibyumweru bibiri akabigwa nko mu kwa mbere mu kwa gatatu wenda tukamuha ko guhagarika mu rugero mu by'ukuri aguhagaritse yaraguhaye iminsi warukuye iminsi 3 none yaguhaye iminsi 7 ari iminsi n'irengejeho mu kukubara wenda ibijyana no gusesa amasezerano iyo byaciye mu nzira zimwe zemewe n'amategeko zituma baguha imperekeza ashobora gukuraho ya minsi yarengejeho ati de naguhaye konje abibarakurikije ko mu kwezi warukuye umunsi umwe n'igice nibwo avuga ati udusantime tw'amafaranga ndatuvanaho tubona ko naguhaye indi minsi ine wariye ni impamvu ariko nawe iyo ugize nko mu kwa karindwi utarafata nka konje akaguhagarika ni urugero ubwo nabwo kwishyura konje utafashe ayibarate rero ayibara kuri wa munsi umwe n'igice wa buri kwezi niyo mpamvu bikora gutyo ngira ngo intention icyo bari bagambiriye abanyamategeko nicyo vuga nicyo nacyo kuguha umunsi umwe n'igice cyangwa 3 mu mezi angahe ariko utu tunsi ntacyo ntabwo tubyaza umusaruro konje ubundi ni ikiruhuko ni ukuvuga ngo genda uruhuke ukore utuntu twawe ushyire ubwenge ku gihe uzagaruke none utembere ute ku muryango wawe uzagaruke wamaze kuruhuka niyo ariko iyo minsi w'igice impamvu bayibara gutyo nuko binafasha iyo mugiye gutandukana n'umukoresha kubibara biroroha cyane kurusha uko mwakora indi mibare yindi zikarikire zigoye so rero hakaba igihe muri ya minsi 21 nakubwiraga cyangwa 19 20 hakaba igihe umari nk'imyaka 10 mu kazi umukoresha buri gihe aguha konje 18 yaguha iminsi 18 cyane mwazatandukana ugasanga umunsi umwe yagiye kujyaho cyangwa ibiri wakakubwira ngo nuko utayatse urugero twero turamubwira tuti niba atari ko ingingo ya ngingo ibanziriza nababwiye ejo bundi ijyana n'inshingano z'umukoresha mu byerekeye gupanga konje umukoresha mu ntangiriro z'umwaka akora karandiriye y'ukuntu azajya muri konje so umukoresha ubishinzwe tuvuge niba ari nka human resource manager niwe ushinzwe kureba ngo Latifa amaze imyaka 6 hano reka noneho muri konje ze ntabwo zikiri iminsi 8 byabaye iminsi 20 akabipanga ati Latifa iminsi 20 kora tubwiye akapanga kumuzajya muri iyo konje uti nyuma y'umwaka hiyongeraho nyuma y'imyaka 3 hiyongeraho umunsi umwe indi 3 ndi munsi umwe so rero abakozi wenda uko batanabizi batazi ingingo we mukoresha ushinzwe kumenya ngo umukozi azajya muri konje kandi amaze imyaka 8 cyangwa he nk'iki 18 yabaye iminsi 20 noneho rero kero wazagenda kuko hari iminsi yake kakurya wamubwira ati nuko utayaza ahubwo wowe wayimpaga unyibye kuko ni inshingano z'umukoresha gutanga mu kumenya iyo minsi ugomba kuzageramo rero ubwo twari tugeze ku cyiciro nyine cy'umwaka cyo twavugaga tugiye kureba icyo bita ngo twari twarahagarariye ku cyo bita amafaranga y'insimburakiruhuko cy'umwaka ni ingingo ya 49 reka nyibutse gatoya ngo iyo habaye iseswa cyangwa irangira ry'amasezerano y'umurimo mbere y'uko umukozi ajya mu kiruhuko cy'umwaka yari afite uburenganzira ahaga amafaranga asimbura ikiruhuko cy'umwaka yagomba kuzabona icyo avuga mu kanya bivuga mu gika cya mbere cy'ingingo bikorwa kandi ku mukozi utaramara amezi 12 atangiye akazi buri iyo utaramara amezi 12 utangiye akazi iyo baguhagaritse nanone baguha ari merekezo zawe ariko zijyana n'izo konje utafashe ingingo ya 50 ivuga icyo bita ubuzime bw'ikiruhuko cy'umwaka kizima ryari
uburenganzira bwo gusaba ikiruhuko cy'umwaka buzima mu gihe cy'imyaka 2 ibarwa uhereye ku itariki umukozi yagiriyeho uburenganzira bwo kuyijyamo. Ni ukuvuga ngo ngiye ndakoze ndi umukozi, umwaka urashize sinatse konje, cyangwa ntibanayimpaye cyangwa sinatse konje, undi mwaka y'imyaka 2 ishize, burya nta burenganzira n'umwe ufite kuri za konje zawe zisigaye se cyangwa izagiye. Ubwo iyo myaka 2 yose ubwo iragenda. Tuvuge muri 2015 ntabwo natse konje, cyangwa sinayihawe, nabwo 2016 birarangiye. Muri 2017 ntabwo nemere guclaiminga ya minsi 35 uhereye ku munsi wari wemereye kuyakira. Ni ukuvuga ngo hari itariki tubye wenda yinjiye mu kazi ku itariki ya mbere z'ukwa gatatu 2015. Yego. Iya mbere z'ukwa gatatu 2016 mu mwaka urashize. Iya mbere z'ukwa gatatu 2017 imyaka irashize. Ku itariki ya kabiri z'ukwa gatatu ntabwo wemereye kurekera ya makonje. Ariko iyo uri umukozi w'umuhanga ukabona bigeze ku itariki ya mbere mu gitondo, uhita wandikira umukoresha uti hari konje ebyiri mutampaye mbere yuko yatariki n'ubundi mwatangiye, mbere yuko irangira uwo munsi. So izura zemerewe, izura zemerewe kuzaka, n'ubundi barazatsa kenshi uremereye kuziclaim. Ubundi nko muri mining tuvuge ungiye itegeko rigenga, ntabwo rigenga abakozi muri mining gusa, rigenga abakozi bose mu bigo byigenga. Nuko twebwe tuvugira abo muri mining kugira ngo ubwo nabo barimo. Kenshi abantu bakakonje mu magambo, kenshi cyane ndashaka kuzajya muri konje. Ubwo mukoresha nawe ushinzwe gupanga konje nawe aba yarabyihoreye akiya, yagira amahirwe ntimunabivuge, ubuzima bugakomeza. Ikiza cyashaka nuko mubikora, cyashaka nuko mukora. So ubwo wa mukozi yatse konje mu magambo bwabyo ni ingaruka mbi zo kugira ngo uri kuzayibona. Yego. Icyo tubwira abakozi, andika urwandiko rusaba konje. Niba mu kigo nta fomu yo kuzuzamo ngo mwaka konje, akupapuro andika urupapuro rusaba konje. Abenshi bagira ikosa ryo gutwara urwo rupapuro bakageza kuri reception, ntibagire icyo bita accusé de reception. Donc ntihagire ibaruwa basinyira uko yuko bakiriye ya lettre. Muri mine kenshi bakunze no kuvuga ati ibyo bipapuro bisubizeyo, ibyo uvuga bisubizeyo twabyumvishije. Ubwo urwo ni urwego rwa mbere. Urwa kabiri, ubwa mbere nuwatse mu magambo, uwa kabiri nuwanditse mu ibaruwa, nabwo ntibamusinyire ko bayakiriye, bakazayishyira ahantu samuya. Ugasanga imyaka 5 yashize baguhagarika ngo mutari kare konje zanjye mutigeze mu twaje kubisuma, tugasanga afite uburenganzira bw'imyaka 2 ya nyuma 3 yose arayihombye kubera ko nta cyerekana kugeza no kuyaka. Yego. Ariko ubundi banga ni iyihe? Akakonje bayikwime ugira igipapuro cyerekana ko wayatse. Niyo hashira imyaka 2 wandika kandi kibutse ko izakonje ukicarana. Bagwenda ko baguhereza. Niyo hashira imyaka 3 5 6 7 8 ubitse udupapuro twerekana ko wabaka twarise gusiba. Noneho niba guhagarika mu bintu uzarekarama uzagutugera n'amakonje yanjye mutampaye, uzaba wemere iyi konje ntabwo izaba yarazimye uko ugenda wibutse nyuma y'imyaka 2 igiye gushira yakonje mu myaka 5 urayibutse. Uko ibiri igiye gushira wibutsa yindi ibiri ukajya itatu yashira ukibutsa yindi nanone gutyo ukabicanya umye. Bigaragara ko yakonje mu myaka 5 ishize, hari urwandiko ejo bundi mu myaka 2 uba ugenda ubyibutsa bigaruka mu lettre. So ngo nk'ilettre ya nyuma mu myaka 5 avuga ati nasabaga zakonje z'imyaka nkuko nayo bandikiye niba ari nimbi basaba ukitura mu kwicecekera. Hanyuma so hari itegeko rikurengera iyo ufite izo papuro. Ntabwo bizima hano barakubwira ngo muri ingingo ya 50 uburenganzira bwo gusaba ikiruhuko cy'umwaka buzima mu gihe cy'imyaka 2 ibarwa uhereye ku itariki umukozi yagiyeho ari ubwo burenganzira. Iyi ngingo ntabwo itatura ibyo byose mvuze, ibyo bijyana na interpretation z'abanyamategeko. Ikivuze ni igiki? Ni ukuvuga ngo iyo watse konje bakayikwima ubigenza ute? Ese lazima cyane ntizima? Ntizima ari uko warayatse ufite document yerekana ko watse konje. Hari mukoresha kwimye konje ntago reka akazi ugakora cyakimye ni konje akazi karacyahari kugeza ubwo. Kandi ni gake cyane uzasanga umukozi ukiri mu kazi ari gumukoresha. Iyo ukiri mu kazi abari boss wawe. Ubundi abantu bageze ku rwego rwo icyo bita umurimo, ukajya ku rwego rwo ngo umukoresha amenye konje ngiye kumurika ku mugenzi w'umurimo. Cyangwa nkabwiye intumwa z'abakozi kuko bino bihera bakerekana ko watsikonje karibura kandi unaniwe, ko yigiye unanirwa ushobora no gupfira mu kazi kubera kutaruhuka.
hari izindi nzira unyuramo ukamurenya. Ariko nanjye uvanga abanyarwanda benshi, abantu benshi muri rusange babonye akazi bagafata nk'amata y'abashyitsi, ntibabe barega umukoresha bakiri mu kazi. Ariko ubundi iyo ureze umukoresha ukiri mu kazi nibwo ubona basiteye, kuko nta kwirukana. Iyo kwirukanye kubera ikirego watanze, oya hari igihe gikemura amagukemura agatakwirukana. Iyo ingingo nabasomeye ubushize ziri mu ngingo za 13 ngira ngo inzira unyuramo ujya kwirukana umukozi. Kuko iyi tegeko ryasohotse ntabwo rigiha uburenganzira umukozi bwo guhabwa imperekeza iyo yirukanwe mu kazi kubera amakosa. Kuko ubushize abantu bakoraga amakosa bati n'ubundi azanyirukana, nanyirukana azamperekeza. Ariko nanone ryateganyije inzira ugomba kwirukanamo umukozi bigaragara ko yakoze amakosa, steps ugomba kunyuramo. Rero niba uyu munsi ndakureze umuhaye twanje twose ndacyari mu kazi ntibanyirukanye, nonyirukana ubwo tuzajya muri yangingo bwo kugomba gutanga impozamarira. Impozamarira ziba nayo atari make. Nayo atari make kuko ubundi nababwiye ubushize ko ari umukoresha kwirukana agagushukisha kubwo imperekeza. Imperekeza zimwe zibarwa amezi 2 taramara imyaka 5, warenze 5 hagati y'5 n'10 amezi 3. Ubwo abantu benshi bakabyitiranya ati yanyirukanye amutwange ndigendera, kandi yakwirukanye mu makosa. N'utu tuntu yaguhaye ntitubaho kubera ko niba ari amakosa ntiyagomba kutuguha. Itegeko ntabwo ryemerera umukoresha, ntabwo riha umukozi ububasha prerogative zo gufata amafaranga ko bamwirukanye y'imperekeza. So uwo mukoresha yari yatanze rero guteye amafaranga wayatangiye iki, ko yari mu ikosa wayatangiye iki. Cyo kora itegeko ravuga ngo ikintu cyose kiza ukoreye umukozi kiri hejuru itegeko ariko kiza kimuha avantage kirakaza neza. Ni ukuvuga ngo ngiye nshobora guhagarika mu makosa yawe wakoze, umutima ntabwo k'amateratif n'ubwo wakoze amakosa ariko wankoreye neza kiratumira ifaranga. Ntabwo itegeko ribyanga, abigaterwa n'ukuntu uzabyita rero. Uko nubyita ubwo byagiye mu manza bikindi kibazo, uko yakoze ikosa ko ari mushinja yawe muhereye iki. Ariko ushobora kuyita ntuyite ko ari imperekeza, ukayita impamba, ukayita ko kumupfunyikira akantu. Wenda uri umukoresha ushaka kugira ngo uzabivemo neza, kuko cyara bizavuka mu rubanza kwirukanye umuntu umurenganya. Ariko regardless uko byagenda kose, niyo yaba yakwirukanye yayaguhaye agagushyiraho ikosa utakoze, kuko ikosa biterwa n'ukuntu ari motive. Hari umuntu kwirukana kubera amakosa, ubushinja nabwira ko ubundi mu kigo hagomba kuba icyo bita ibintu bita internal and regulations, ni kuvuga amategeko yihariye y'ikigo, ariko y'imbere mu kigo. Ari rero niyo ari mu tundi tuntu twinshi, hari itegeko riteganya mu buryo bw'ibihano, itegeko riteganya mu buryo bw'ibihano. Noneho rero ibyo bihano baba bitari mu itegeko ukabishyira muri internal mu masezerano, mu mategeko yihariye y'ikigo imbere mu kigo. Ayo mategeko y'imbere mu kigo yihariye niyo atuma niyo ushyiramo nibura ibihano bimwe na bimwe ushobora kuzahanisha umukozi mu gihe bibaye ngombwa, mu gihe yakoze amakosa ya n'aya. Kuko n'ubundi mu kigo mo hagati ahantu hari abantu byazo bikunze haba hari amafuti, haba hari amakosa, haba n'ibitagenda neza. Ntabwo byaba ari byo bita ngo za faute rude amakosa yemereye. Wenda dukomeze ubwo twe twikoze mu bikiruhuko. Hari ikintu nk'ikiruhuko cy'ingoboka, ingingo ya 51. Umukozi afite uburenganzira ku kiruhuko cy'ingoboka n'ubwo gukomeza guhabwa umushahara we wose kubera ibyiza cyangwa ibyago byabaye mu muryango we. Iteka rya Minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze rigena ibiruhuko by'ingoboka uburyo bitangwa. Iri tegeko dufite ntabwo ryashyizemo bya biruhuko by'ingoboka bapfushije umuntu washingiye. Wenda ubutaha nzabibazanya. Iteka rya Minisitiri ryo tukirimo gukoresha umunsi wa none ritari ryahinduka, ririmo ubwoko bw'ibyo biruhuko bifata iminsi 2-3. Hari abantu bagira ibyago mu kuzungu napfushije umuturanyi akabwira boss ngo mu kiruhuko cy'ingoboka. Noneho ubundi iyo umuntu atazi gutandukanya ikiruhuko cy'umwaka n'ikiruhuko cy'ingoboka, ushobora gupfusha umuntu wawe mu itegeko rikwemera iminsi 2 n'urugero, umukoresha avuga ati okay turabikora muri yakonje yawe y'umwaka.
kuko abantu batazi gutandukanya ingoboka n'ikiruhuko cy'umwaka isanzwe y'umwaka kuko ikonje y'umwaka ntikorwaho igihe cyose yatswe yindi y'umwaka nyine ariko haba izindi mpamvu zishobora gutuma uhabwa ikiruhuko ni ibihe ari cyo bita ikiruhuko cy'ingoboka noneho hakaba icyo bita uruhushya rwo gusiba akazi bibaho noneho kandi ndagenda bibasomera ikiruhuko cy'ingoboka mwari mumaze kukibona ntiharimo detaye z'icyo bivuga hano wenda ubutaha tuzakigarukaho tuvuge iminsi uhabwa mu buryo ubu n'ubu ni ibihe biruhuko by'ingoboka byemewe gusezerana mu rukiko uhabwa iminsi ingahe iyo umugore wawe yabyaye uhabwa iminsi ingahe iyo wapfushije umuvandimwe ku rwego rwa kangahe uhabwa iminsi ingahe kuko ushobora gupfusha umubyeyi cyangwa agapfusha anti cyangwa se agapfusha grandpere ushobora gusanga ari iminsi bavuga kuri grandpere itandukanye n'umubyeyi wawe hari naho usanga batayiguha ushobora kujya kwa mukamubyara ugasanga nta minsi baguhaye ugatijya mu kire nk'abandi nzabibasomera utaha nzabibazanira nzabyibuka bien uruhushya rwo gusiba ubwo twabanze kubona ibiruhuko urabyibuka twabonye ikiruhuko cyo kuruhuka saa sita tugiye muri koze hari ya minsi amasaha 28 ya minsi ibiri ugomba kubona mu cyumweru ariko ariya 28 atandukanye na weekend ushobora no gukora muri weekend ku cyumweru ariko muri icyo cyumweru cyose iminsi 7 ukaba ufite iminsi 2 yo gusiba kuko hari akazi gakorwa muri weekend ariko saa nko kuwa kabiri ntabwo ahari nibwo uzasanga abakozi bo mu mahoteli cyangwa mu tubari barikipira ngo ngende kipira kwa mbere burya recuperation ya kane ahanini byarikoze byitwa recuperation ariko burya yagombye kugira iminsi 2 mu cyumweru kuko bari mu mahoteli avuga ati akazi kenshi tukabona wenda nijoro muri weekend ntabwo muri weekend nabona ko ariko kwa mbere no kabiri ushobora abakozi bose basize umva harimo arakora nka batatu so rero ubwo niyo mintuza tugeze noneho kuri konje twazibonye z'umwaka tugeze no ku biruhuko by'ingoboka wagize ikibazo ugasiba tugeze n'icyo bita noneho uruhushya rwo gusiba uyu munsi ndumva sindi buze mu kazi wenda ndarwaye ariko si konje yanjye iri bume nta nubwo ari n'ingoboka ni ukuvuga ngo ni uwo munsi utari konje ariko utari buze no gukora mu kazi ngo umbwiye iki ndakubwira wenda nk'uwo munsi uruhushya rwo gusiba akazi ntabwo ari ingoboka nta kibazo wagize ariko nta nubwo ari nayo muri za konje zawe wemerewe sibyo uwo ni hoya mutarushye ariko uzugenda you are looking for papers ari makuru murashaka ntabwo urwaye ntabwo na konje ni hagati kuko kwandika ya lettre rero ne gusaba ntabwo yanditse ariko bibaye ngombwa it's like emergency right wenda bigutunguye aho wemerewe kubwira umukoresha uti ntabwo ndi buboneke cyane ntabwo ubwira ngo sindi buboneke ubundi umukoresha umakurushye yes bon cyereka byagutunguye ukandika uvuga ko ukamuha message cyangwa ugakoresha uburyo bwihuta bwa communication umugeraho ukavuga ko atari buboneke yes so rero urwo ruhushya rwo gusiba byanditse ingingo ya 52 ngo umukoresha ashobora guha umukozi uruhushya rwo gusiba ku kazi kubera impamvu zifite ishingiro zifite ishingiro akenshi zifite ishingiro umukozi wawe mu rugo ashobora kugenda ufite umwana w'uruhinja umunsi ukaba wasiba ureba ukuntu uza kubyaranja ushobora kurwaza umugabo cyangwa umugore ari wowe wenyine ugomba kumukarabya urugero ushobora kurwaza mama hari impamvu zifite ishingiro ariko hakaba n'iminsi ntarengwa mu mwaka uba ugomba kugira ibyo bita ukagahushya katavanwa muri konje y'umwaka ntabwo munarenze ingahe ndaza kureba neza ariko ubundi ntabwo hano babivuga ariko turimo kuporopoza tuvuga ko ubundi takarengeje 10 ntabwo babivuzeho hano akagahushya ubundi itegeko ry'ubushize ryavugaga iminsi 10 mu mwaka emergency hari iminsi yihutirwa rwose hari n'igihe noneho ushobora no kujya kwa muganga kujya kwivuza nturenze iminsi 2 ntabwo n'umuntu bafite rendez-vous kwa muganga uwo munsi ushobora gusiba kwa muganga noneho rero ariko hakaba igihe ubundi hari ibyo amategeko yihariye ikigo gihabwa uburenganzira bwo gukora amategeko yihariye ikigo nanone hari ibigo njya nkorera amategeko usanga bafite impapuro ebyiri gusa ngo ni amategeko yihariye ikigo ntabwo ari byo amategeko yihariye ikigo bafite nka paje nka 30 kugeza kuri 45 kuko bareba impande zose ku nguni zose ku buryo hari utundi tuntu mwumvikanaho wamara kuyakora birumvikana nebuze ubushize intumwa z'abakozi mukazikorana mukabibwira abakozi buri mukozi akagira kopi cyangwa se mukatahana umushyira kopi cyangwa mukayimanika ubundi barimanika kuri tableau
bakabiperesifiya ariko umugenzi w'umurimo agahabwa kopi y'icyo kintu kugira ngo arebe uko mwabikoze neza. So rero uburyo bwinshi ikigo cyiyaranjemo mu gufasha abakozi mu byerekeye makonje hari igihe babishyira mwaho ngaho hagati kuko ntabwo bavuga hano impamvu zifite ishingiro. Ushobora kumbwira ko impamvu ifite ishingiro ngiye n'umukoresha nkubwira ko nta shingiro ririmo. So rero imbere mu kigo bakora amategeko y'iri kigo bagashyiramo impamvu bemeranya nabo ko zifite ishingiro bitewe na context kuko ukora amategeko nka ministeri ushobora kujya mu tugundi twose ngo idushyiremo ahangaha itegeko n'itegeko bo bavuga vague muri rusange byakagenze gutya. No, it's up to the company cyangwa bireba ikigo kudetaya tuvuge nka BTN n'urugero usanga BTN kugira ngo ikore ubu ngira ngo kera televiziyo y'u Rwanda na radio y'u Rwanda byafungaga saa 5 ubu ngubu aho iterambere rigeze n'amasaha 24 hours iminsi yose. Usanga rero wenda bitewe n'abakozi hari abakora nijoro bugacya wenda kurikipira bikanga n'urugero ari reality zibamo hano ushobora gutuma uvuga uti hari ibiruhuko twemerera umuntu uzajya yumva afite akabazo akanaka atakira bize mu kigo hakaba amategeko agenda na reality atuma haba uturuhuko muhabwa ariko biri wanyu ngaho biri reality zangwa mu kigo ni nabo bashyira ibyo bita fault rule ibyo bita ngo gross misconduct ikosa igirukanirwa mu masaha 18 itagira integuza. Kuko hano nta birimo ahangaha nta bavuga ko iteka rya minisitiri rizashyiraho ibyaha bikomeye babita ibyaha bikomeye mu gifaransa bita faute lourde cyangwa gross misconduct mu cyongereza. Ni icyaha cyaho ukora mu kazi cyangwa gukora mu kazi umukoresha akabemerera kukwirukana mu masaha atarengeje 18 uhereye igihe yamenyeye ko iryo kosa warikoze. Kera baravugaga ngo kuva rikozwe bajye ko ugasanga babimenya hashize nk'icyumweru barabikoze noneho ubu iri tegeko ryaravuze ngo uhereye igihe bimenyekaniye kuko bashobora gukora iperereza bikamenyekana nyuma y'umwaka atari kuzi ko acyekimwe bakana ko yagikoze bakibimenya bakabikora PV bahita bagira bate bahita babivana bakwirukana. So ubwo ni iminsi y'ikiruhuko iyo ni yari yihutirwa emergency noneho rero yari emergency ibyo bita gusaba gahushya nyine uruhushya rwo gusiba iminsi y'ikiruhuko rusange. Noneho ibiruhuko rusange nabyo bibaho ubwo ni ingingo 53 ubwo umukozi afite uburenganzira ku kiruhuko rusange kandi agahabwa umushahara we wose. Umukozi ukoze ku munsi w'ikiruhuko rusange aruhuka igihe kingana n'umunsi w'ikiruhuko rusange yakoze mu gihe kitarenze iminsi 30 ikurikiyeho. Iteka rya perezida rigena iminsi y'ikiruhuko rusange ntabwo bayishyiraho ariko birazwi hari iminsi izwi iminsi y'ubunane ya pasika itatari hari n'igihe perezida Afurika atanga avuga ati ejo burya nshyizeho ubwasisi muzaryame. Ngewe ninkora kuri wa munsi uriho konji izwi confirmed one tuvuge nkoze kubunana nemerewe mu minsi 30 itarenze 30 kwishyurwa wa munsi kwishyurwa ya masaha angana nayo nakoze umunani. Ndabona bose ufite akazi kenshi kandi gakomeye cyane kubera ko ngiye ndashaka kwishyuza buryo mwishyuza rega amategeko tuvuga no kugira ngo abakozi bamenye ko biriho kuko hari igihe usanga barankaze mu itangazamakuru kugira ngo ubone za konji zose wemererwa na leta biragora kuko akenshi kuri ya konji nibwo abantu baba bakeneye kumenya ibiri kubera ahantu hagiye hatandukanye n'ubundi ugasanga kuri ya konji nawe wakoze bisanzwe normal ariko ntabwo uzi ko ufite uburenganzira bwo claiming ya misi tuvuge ukoze kuri 1st July and 4th July full day urumva ko mbere yuko July irangira cyangwa ukwezi kwa kurangira ya tariki ya mbere n'iya kane iyo ni iminsi ibiri wakoze wemerewe guclaiminga ya minsi tout à fait cyane ukayiclaiminga bakazayikwishyura mu gihe kitarengeje iminsi 30 nabo bafite kutubiza kwa 8 akavuga ati tuzayigwa mu kwa 8 wenda kurangira tubwire
kuko itegeko rivuga ko nyatse mu kwa karindwi n'ubundi kurangira ya minsi 2 nakoze wowe wasibye ryari wasibye itariki ya mbere wayikoze ryari ya minsi iya tariki ya mbere tariki ya 4 z'ukwa kangahe z'ukwa karindwi kuko bizi ko ni public holiday noneho ndavuze nti wenda mbere ko mu karindwi kurangira tariki 30 nifuzaga ko mwampa ya minsi 2 yanjye naba narakoze ubundi nta nubwo bisaba it's an order umukoresha ategetswe ategeka kumenya ngo uyu munsi ni umunsi wenda wa liberation day umunsi w'ubwigenge abakozi mukana kakana k'abakozi ubundi bari gusiba yego wowe wateganyije ko bakora wagomba no guteganya ngo muri kuno kwezi harimo ni uyu munsi nzabaho bakajya kuruka wa munsi ntago ari favors ngo ndabimusaba ngo ategetswe kuri ko pasa ya minsi ahubwo yatayiguhaye ubwo hazamo bya za procedure z'amategeko kubyandika ngo abagomba kubisoma nyine se ko warakoze n'ubundi wa munsi abagomba kubishyuramo ariko ubundi n'itegeko kuko cyokora wenda icyo bivuga n'ingingo usabwa kwishyuza muri uwo munsi 30 yageze mu mpera minsi yanjye not the next day apana umunsi ukurikiye ubundi akazi kakimakora gusa ikibazo nanone abakoresha bacu barabizi ko batugomba ibyo bintu byose iyi tegeko risohotse buri muntu wese arasabwa kurimenya twaza ko atarizi twebwe twahisemo kwana na BTN kugira ngo tubwire abakoresha bo muri mine ariko n'abandi bose bakaboneraho kuko ni ikiganiro gitambuka cya rubanda bagomba kumenya ko itegeko ryaje bakamenya n'ibikubiyemo birumvikana wenda ko biragoye kugira ngo buri wa mbere cyangwa buri munsi ya 10 aze kureba ni amasaha yisubirizamo ni nayo mpamvu rimwe na rimwe tujye guhugura abantu mu kigo akavuga ati tukeneye guhugurwa ku mategeko agashyiraho abakozi akabapanga gahunda kugenda ugahugura kuri itegeko cyane cyane ni bishyashya byaje muri itegeko hari ibintu bishyashya byajemo kutabimenya ko ni nk'amategeko yandi asanzwe dufite mu Rwanda ubutabizi n'ubundi ntago twaza kutabizi so rero ubwo ikiruhuko tugeze ku cyo bita ngo ikiruhuko kigufi cy'uburwayi kibaho nacyo ikiruhuko cy'uburwayi umukoresha umukozi ikiruhuko kigufi cy'uburwayi kitarengeje iminsi 15 kubera impamvu z'uburwayi zemejwe na muganga wemewe na leta kugira ngo umukozi ahabwe ikiruhuko kigufi cy'uburwayi gihemberwa agomba kugaragariza umukoresha we icyemezo cyatanzwe na muganga wemewe na leta cyerekana ko adashobora gukora kubera uburwayi habaho ikiruhuko kigufi cy'uburwayi n'ikiruhuko kirekire cy'uburwayi ntago nurwara bazafata ya makonje ngo bakore iminsi barwaye rwose bitandukana abantu babyumve neza konje y'umwaka ya masaha twagiye tuvuga ya makonje ya leta yemewe bigeze ku kiruhuko cy'uburwayi mwibuke icyo bita gahushya no kujya kwa muganga abo gahushya ntikavanwa nako muri konje nuva kwa muganga byinshi werekana ko isuzumishije ko bagutreatinze baguha imiti ushobora kuryama iminsi 2 kuko ubundi niyo iteganywa kuba uruhutse kuko iyo mu imiti irakugora ariko n'igihe muganga kwandikira ikintu bita ngo report medical umuntu arikaryama nk'igihe cy'icyumweru ntago bikura muri ya minsi yawe ntibanagukata amafaranga yuko wasibye bakubara nk'umuntu ujya ku kazi iyo uri ku kazi urabihemberwa bandika ngo ya minsi imigufi kandi ihemberwa ariko tuvuge ushobora kugenda hari abantu babingwa b'abakozi bagenda bakagira abadogiteri b'inshuti zabo nyandikira report medical n'iryamye maze iminsi wenda nywa cyane zingiza cyangwa se mfite umushyitsi uzaza avuye hanze nkeneye kumuha keya akamwitaho ari nk'ufite umukunzi we ibintu rekana ko report medical rero akenshi biragoye kugira umukoresha azayange kuko umuganga wemewe na leta nyine ari ibibaranga iyo atabiguhaye muri akazi ke uramurega urasiba ukamurega ariko hari abakozi dushishikariza abakozi kugira ngo batajya muri uwo muco wo kwaka report zo kubeshya uko bivumbuye ko abeshyaga rwose uretse no ingaruka bituma n'umukoresha atanga ibitekerezo ko abakozi abandi bagenzi bawe bose bahemukiye ariko abantu babaho rero ariko hari iminsi 15 umara ufite igipapuro cya muganga umwe ikiruhuko kigufi cy'uburwayi hakaba n'ikiruhuko kirekire cy'uburwayi kirekire rero kingana gite ni ingingo ya 55 ikiruhuko kirekire cy'uburwayi kirengeje iminsi 15
kigatangirwa icyemezo n'akanama k'abaganga batatu bemewe na leta. Umukoresha nk'umukozi ikiruhuko kirekire cy'uburwayi kidashobora kurenza amezi 6. Iyo umukozi ari mu kiruhuko kirekire cy'uburwayi afite uburenganzira ku mushahara we wose mu gihe cy'amezi 3 ayahembwa. Hanyuma iyo ukomeje kurwara y'amezi 3 agashira usigarana uburenganzira ku isubikwa ry'akazi mu gihe cy'amezi 3 adahemberwa. Iyo umukozi akomeje kurwara nyuma y'amezi 3 y'isubikwa ry'umurimo rivugwa mu gika cya 3 cy'iyi ngingo, umukoresha ashobora gusesa amasezerano y'umurimo mu buryo buteganywa n'iri tegeko. Uwo yaba yarembye cyane. Donc umukozi ararwaye mu kazi, baguhaye ka kapomede kaya navugaga kari aho ngaho biranze, kugira ngo uzagire iminsi 15 nuko muganga kwandikira ko uburwayi ufite budatuma usubira mu kazi. Iyo iminsi 15 irenze, kugira ngo umukoresha yemere ko ukomeza kurwara, ushaka abaganga 3 bagasinyira kuko kuri ya ndwara yawe itakwemera kujya gusubira mu kazi. Itegeko rivuga ko umara amezi 3 baguhemba udakora. 3 yashira akaba icyo bita gusubika amasezerano y'akazi, ukajya ukabaho udahembwa mu andi mezi 3 ariko ukitwa umukozi. Yego, 3 yarangiye ubu ukiri umukozi ariko ntabwo ubucemeye guhembwa umushahara wawe. Ubwo ntaba 6 muri rusange, 3 warahembwagamo, 6 impamvu bavuga ngo ugomba kwemera ni ukukurwaza kuko mu mezi 5 ushobora gusanga wakizwe ugaruka mu kazi. Yego. Ntibakwirukana ariko ntibanaguhemba. Iyo rero birangiye 6 ashize, usesa amasezerano y'umurimo mu buryo buteganywa n'iri tegeko. Iri tegeko rivuga ko hari gusesa amasezerano y'umurimo bakaguha n'imperekeza. Aho bataguha imperekeza ni igihe wakoze aya makosa. Ariko impamvu zishobora gutuma uhabwa imperekeza y'ikigo cya impamvu 3 harimo zimwe babwiye ubushize: impamvu z'uburwayi, impamvu z'ubukungu na tekinike, cyangwa se ikigo cyahagaritse imirimo yacyo. Icyo gihe murasesa bakaguha imperekeza zo mu kazi. Ubwo wenda niba hari abantu bafite ibibazo bajya babibaza, sinzi niba mwatanze nimero. Nimero irahari ni 0786385003. Uroherezaho igitekerezo cyawe cyangwa se unaduhamagare, umurongo urafunguye. Ngira ngo turimo tugana no ku musozo w'ikiganiro, dore ko tugiye kuzamukanya nyuma y'ayo mategeko yose. Watubwiye yuko nta muntu witwaza ko atazi itegeko, nta muntu witwaza yuko atamenye ko ibyo byasohotse, ariko nkamwe mugenda mukora ubwo bukangurambaga bwo gusobanurira abantu aya mategeko, mubona how far do they know it? Bayazi ku kihe kigero? Bayakoresha ryari cyangwa gute? Ubimenya cyane cyane iyo bagiye mu kigo, bagiye guhugura abakozi mu kigo n'umukoresha hari uko bikorwa hicaye. Abantu benshi bazi icyo bita konji y'umwaka, icyo cyo barakizi. Yego. Nako ni bose abantu baba bazi kwibaho. Abantu bazi gusiba muri minsi ya mikuru, minsi ya public holidays, minsi ya leta. Barabizi ko bibaho kubasiba. Niyo ubona banishima iyo konji ikubise kwa 5, iyo bari kwa 6 bati kwa 5 kwa mbere bazaduha. Iki kintu abantu bose barakizi, amaze gukimenya. Ariko utu detail tundi uswate baratuzi cyane batuzi, ariko ibitari rusange, ibitari mu muco, ibitari mu muco waho ngaho ntibabivuga, habura ubivuga. Ni impamvu leta y'u Rwanda yateganyije mu itegeko ko mu kigo haba ibyo bita intumwa z'abakozi. Ziri na protected, ziri protege, udashobora gupfa kwirukana uko zavuze ikibazo kijyana n'abakozi. Bakagombye intumwa z'abakozi kubwira, niyo mpamvu turazihugura nk'izo muri mining, kugira ngo babwire umukoresha utuntu tudetaye ko dufite uburenganzira. Ariko abantu mu by'ukuri itegeko riraza ntibamenye ko ryanasohotse, ari n'abakoresha rimwe rya kera ryo mu 2009. Donc ugasanga abantu ntibazi itegeko ishya ryahindutse n'ibyahinditsemo ni ibiki. Noneho bagasigana gusa konji, hanyuma gukora byo benshi barenza amasaha 85 mu cyumweru, batajya banakomplaining, batanahemberwa. Abenshi bakora no mu weekend. Abenshi umukoresha guhamagara uri muri konji bagaruka. Hari bitameze neza. Ahino ubushinzwe babwiye ko uyu muntu ari mu kiruhuko iyi konji, nayo babwiye umukoresha kwirukana. Wishyura inshuro ebyiri.
uretse iyo uri muri ya konje yindi y'umwaka y'umwaka muri iyo konje kirimo bakakwirukana kwishyurwa kabiri amande ku nshuro ebyiri urumva donc hari ibintu byinshi wenda wanumbajije ngo ubona babyumva bate igipimo ni gito cyane level ni nto rwose ntabwo iragera kuri 50%. Ni nto harimo ikibazo cy'ubwoba abakozi bafite kubera akazi kabuze, wabona uhembwe ukavunika ariko ukabute ndahembwa ntacyo cyangwa utundi dufaranga sindanapfa ariko burya bapfa burya umukozi agenda apfa gahoro. Hari kuba atanabizi ariko abenshi batinya kubivuga ngo mu kazi batabirukana hanini kuko hari igihe uvuga uti ninsaba iki ngiki biramera nko gushuguzanya na boss. Niyo mpamvu burya mu kigo hagomba kuba amasendika kugira uko uhagarariye sendika kubwira boss kuko sendika yemewe ko inama n'umukoresha rimwe mu gihe. Yego. Cyangwa n'indi minsi bibaye ngombwa. Abakozi bantumye ngo naho igihe uri wenyine uti ngiye ndasaba kondi zanjye uri umwe mu bakozi 20 ushobora kubona umuntu urimo kugumura abakozi. Yego. Basanga umukoresha atangiye gushakira ibyaha kandi yakwitumye mu kazi yabibona cyangwa kwirukana timvira hano twawe. Yes. Ariko ni mpamvu bashyiraho izo ntumwa z'abakozi cyangwa amasendika mu bigo kugira ngo wowe ugende wambaye umwambaro wo guhagararira abakozi. Itegeko rirabyemera ritase by'ubushyira intumwa z'abakozi. Yego. Uje n'itegeko n'ahangaha byanze bikunze bwawe. Asanga rero hari intumwa z'abakozi hano. You know? So yes. Ariko wenda nagira ngo nusarize utuntu tubiri kugira ngo ikintu cy'ikiruko tukiveho. Yego. Tuvuge ikiruko cyo kubyara n'ikiruko cy'inyongera mu gihe habaye ingorane zishingiye ku kubyara. Kugira ngo dusoze ibintu bijyana n'ibiruhuko utatuzavuge ibindi cyo kare wenda nzabisobanura bya biruhuko by'ingoboka navugaga biri mu iteka rya minisitiri nzabisobanura gutaha yama twadukonjeho ubona wemerewe. Yego. Ingingo 56 iravuga ngo umukozi w'igitsina gore wabyaye afite uburenganzira ku kiruhuko cyo kubyara kingana nibura n'ibyumweru 12 bikurikirana. Igihe cy'ikiruhuko cyo kubyara kivugwa mu gika cya mbere cy'ingingo gikuyemo ibyumweru nibura 2 umukozi w'igitsina gore ashobora gufata mbere yo kubyara. No uvuga ngo mbere yo kubyara ibyumweru iminsi 15 ya mbere yo kubyara. Ushobora gutireka njye muri konje ndumva ndi hafi ntabwo ntizi kazi karanguye urabyemerewe ariko bakazabikora muri bya byumweru 12 ubwamara kubyara ugafata ibyumweru 10. Nicyo bivuga ahangaha kuko ubundi konje yabaye barano même jour wabyaye rero mwe wabya werekanye igipapuro cyo kwa muganga ko umwana yavuze. Hari aho tugeze kubona umukoresha y'imwe umukozi konje yatse konje ngo narabyaye batizaza igipapuro cyo kwa muganga cyerekana ko yabyaye ni atabizana nakonje tuzamura tutse nyakubahwa mukoresha ngo ni wari uzi ko nkabona ko umugore atwite wenda tuvuge ko yabyaye ntakizane atazi n'ibyaye niyo nda ntayuzi cyangwa akabashyira muri chômage technique ubushize twababwiye ukuntu gushyira abakozi muri chômage technique iri imana amezi 3 abantu badahemberwa kubera impamvu z'ubukungu. Ugasanga umukoresha ashyizeho umugore utwite akabyara yagezeyo cyangwa acize iminsi 2 ubwo itegeko ntacyo bivugaho atuno abantu bari muri chômage technique ubwo ngubwo noneho ukamara muri chômage amezi 3 mu by'ukuri udahembwa umushahara kuko bitemewe guhembwa uri muri chômage bito kuri muri chômage nyamara warabyaye kandi ugomba konje de maternité ariko ugomba n'umushahara wawe ati ngewe ntabwo nari nzi ko ufite namunsi ariko wabona ko twite byari bizi nyine nshaka igifaje kwa muganga ko yabyaye usanga atari itegeko none ko ritamurengera none se kuki mukata abakozi amafaranga 0.003 byo kuza abakozi bose burya barafatwa yo gutuma umugore uko twakoze ubuvugizi cyane abantu mu masendika ku buryo abagore bagiye muri congé de maternité bakomeza bagahembwa cyereze ko bahembwa yandi bahembwa n'yandi bagiye bakatakana twatundi bakata ku buryo hari abavuga ati njye nanjye nzarumva rya cyangwa se nzabyara ryari kugira ngo nanjye nkonsume aha naho babwiye umukozi bati nta mugabo ugira tutse niba utagira umugabo uburenganzira bwo gutwita arabujijwe hari utuntu twinshi usanga mu bakozi bisaba ko so rero ikiruhuko cyo kubyara nicyo ngicyo ibyumweru 12 bikurikiranye harimo 2 ushobora gufata mbere noneho hakaba ikiruhuko cy'inyongera kuri bya byumweru 12 mu gihe habaye complication. Bavuga ngo iyo hari ingorane zibayeho zishingiye ku kubyara zaba ku mukozi w'igitsina gore wabyaye cyangwa ku mwana wavutse bikemezwa na muganga wemewe na leta umukoresha wabyaye ikiruhuko cy'inyongera kitarengeje ukwezi kumwe
kandi igihemberwa hakurikijwe uko amategeko abiteganya. Ushobora kubyara ukagira complication kuri wowe nyuma y'ibyo mu 12 ko utaraba tayari. Ariko ni igihe umwana ubyaye nawe agira ikibazo uwo uri muzima uwo n'umwagize ikibazo tugahabwa ukundi kwezi. Igihe cyose muganga ari wabyanditse ko bisaba ko abaho special care. Ntabwo ari uvuga ati ngenda abana mwaratameze neza nzaza mu kwezi gutaha. No. Ibintu byose mu mategeko iyo bihajeho amategeko bisa ibimenyetso. Cyose mu mategeko ni ibimenyetso. Niba ari kurwara ni muganga. Ni ibimenyetso niba bagiye kwa muganga nk'ubu ngubu urabona hari ibigo bikora amasezerano yihariye y'ikigo, ibigo byo mu byaro ahantu kure tujya nko muri mine bakavuga ngo kugira ngo twemere ko wari urwaye ya minsi 2 navugaga warwaye nka malaria udukina igipimo cya dogiteri. Ugasanga uko systeme y'ubuvuzi iteye tugiye bita poste de santé akaba centre de santé kugira ngo uzazamu kugira ahantu hose uza harenga ujye kwa dogiteri ku bitaro uba wakize ubamaze gukira. So rero twa tuti ni gute mu mategeko yari ikigo mutahindira mukavuga ngo mu gihe cyose yerekanye agapapuro ko kuri poste de santé cyangwa kuri centre de santé da ko poste de santé ko nabo barakora n'abantu baremewe sasa. Ubwo nabyo tukabirekara amatwe birabakoresha no muhindura ahangaha ahantu kwica umukozi ajya kubona dogiteri ryari ni gusanga umukozi ejo bundi twagize kandi umukozi warwaye iryinyo riramurembye muri mene nka sinzire gato umukoresha aramubona ngo yarasinzire ku mujyi kwiryinyo byaramujambije kubera ko nawe ubwe ntago azaye amategeko yari ikigo kameze ariko nta nubwo ngo yagiyeyo kenshi arabona bikabije kandi uburenganzira bujya kwivuza ntibaza aho bagarukira mu kwivuza. Byose rero turimo gukora amahugurwa ugatinye kurivana amatikinyo ryanjye rwose sinarivanamo ngo ryagera cukutse ukuntu ariko iryinyo ryana cyane. So rero buriya abakoresha benshi bavuga ngo urwaye ibiki ngo nibyo wigira. Akavuga ati kandi nko gutyo hano iryinyo rirazengera zamuga niyo usinziriye gatoya ariko kwa mbere mu gitondo abibonamo cyangwa se afata izindi interpretation uko yabishaka. Ariko hari n'ibindi wenda akanyuma gatoya ibigenga umugore uri mu kiruhuko cyo kubyara ibigenga umugore mu kiruhuko cyo kubyara bitegwa hakurikije amategeko abigenga nyine bya bintu byose ari mu mushahara wose n'iki byose. Hanyuma igihe cyo konsa ni ingingo 59 mu gihe cy'amezi 12 uhereye igihe umukozi w'igitsina gore yabyaye yasubire mu kazi mu gihe afite uburenganzira ku kiruhuko cyo konsa cy'isaha imwe ku munsi. Ubwo nta kandi kantu ujya ku kazi ukawemera isaha imwe ku munsi yo kujya konsa. Ushobora gutinda mbere ugasiga ubirangije. Ushobora no gutaha kare saa 10 gutaha saa 10 kujyamo no hagati mu munsi ugataha saa 6 aho tukagera saa 7 ugataha saa 8 kugira nuko wabipanze. Ikiruhuko cyo konsa umukozi w'igitsina gore yemererwa n'amategeko gikorwa ku masaha y'akazi kandi agomba guhemberwa ntawe gukora amasaha y'akazi. Icyemezo cyo kubyara kimwe navuga mu kanya rero nacyo kiri mu itegeko nta bitari mu itegeko. Umukozi w'igitsina gore wabyaye imbere yo gutangira ikiruhuko cyo kubyara ashyikiriza umukoresha we icyemezo gitangwa n'ivuriro ryemewe na leta kigaragaza itariki yabyariyeho. Itariki yabyariye kuko hari ujya muri konje ntabitange akaza ko yabyaye akavuga hashize icyumweru barigama narayabyaye kandi amaze icyumweru cyose yabyaye cyane. So le même jour abyaye bapeje kwa muganga iyo utakigezayo handi muri kujyana icyo cyemezo cyane uragitanga kuko nicyo cyerekana ngo konje yagitangiye ryari. Icyakora umukozi w'igitsina gore wifuza gufata ikiruhuko mbere yo kubyara ashyikiriza umukoresha w'icyemezo kigaragaza itariki ashobora kubyariraho cyatanzwe n'ivuriro ryemewe na leta. Kuko itariki n'undi kwa muganga baba bayizi nubwo sidahura neza ariko ibihari aba rutunsa aho ngaho aba arimo probability. Iya nyuma gusubira ku kazi nyuma y'ikiruhuko cyo kubyara. Umukozi w'igitsina gore wabyaye agomba kugaruka ku mwanya w'umurimo yari asanzwe akoramo iyo ikiruhuko cyo kubyara kirangiye. Umukoresha ntashobora guha umukozi w'igitsina gore wabyaye igihe cy'integuza yo kumwirukana gikubiye mu gihe cyo kubyara. Ntushobora kwirukana umukozi uri mu kigo cyo kubyara. Urarindira azagaruke ubone kubimuha cyangwa ngo ngwaye integuza ngo y'imisi 15 ntago byemewe. Icyanyuma nicyo bita ngo uruhurirane ni ya nyuma ijyana n'ibiruhuko uruhurirane rw'ibiruhuko. Iyo ikiruhuko cy'umwaka gihuriranye n'ikindi kiruhuko mu biteganywa n'iri tegeko ikiruhuko cy'umwaka kirasubikwa kikazakomeza nyuma y'icyo kiruhuko. Mbese katuri tuvugane uri warafataga konje muri Decembre gihe yindi imisi 18 igahurirana nuko wabyara uwo mwaka nuko urangira. Birashoboka ko byahurirana ukabyara muri ya misi n'ubundi bafitemo ya konje kandi umwaka uri murarangira mu kwa 12. Oya icyo gihe
icyo gihe ntabwo bari konje, icyo gihe ujya muri konje de maternité. none yindi yawe y'umwaka nayo irimo irarangira n'umwaka urayisubika, ufite uburenganzira gusubika ukazayifata ubundi mwaka. wibuke ko itegeko riravuga ngo gusubika cyangwa se kugarura imbere cyangwa inyuma uruhande rubikeneye, kuko nawe watse konje rega wenda mu kwa 10, ariko mu kwa 12 mu kwa 10 kubisemo n'ubundi kuzaba urimo no kubyara, mu kwa 6 mu kwa 7 usaba kubwira umukoresha ngo yakonje yanjye nari naratse, umubwira before ya noneho rero ubwo hagazasigara yanginga ukuntu uzayifata umwaka utaha cyangwa tuvuga uti ngiye nzabyara mu kwa 12 nkurikije nakonje ndashaka kuzayigereka kuri ya yindi byumwe 12 ugerekeho n'ibindi ubundi abenshi nako bigenza abanyabadamu benshi bavuga ati reka nzongeraho byumwe 2 kuko urumva ko ubu bifata byose cyari mwe urongera ugatangirana n'umwaka la sava sumva rero ko ariko hano barimo kuvuga ngo icyo bavuga hano ngo iyo ikiruko cy'umwaka cya kindi yakonje bitakonje cyo ikiruko cy'umwaka yego gihuriranye n'indi minsi mikuru yego sibyo yitegwa n'itegeko cya kiruko kirasubikwa hakabanza okay tuvuye nk'urugero uri muri konje wenda wari kuzatangira akazi kwa mbere n'urugero noneho habayeho impamvu nyakubahwa perezida Kagame atavuga ati ntanze konje kwa mbere ubwo ntujya ku kazi kwa mbere sibyo kuko n'undi yakonje hanyuma ubu uzajyaho kwa kabiri iyo bitanzemo hagati wenda tuvuge wari kuzajyaho kwa mbere ariko hagati mu cyumweru haje konje itunguranye muri ya minsi yafitemo konje wowe kujya mu kazi kwa mbere ubwo na wa mbere urawusiba kubera ko hagati mu cyumweru hajemo konje icyo gihe yakonje ibiri ukwayo ya minsi yawe ntabwo ibishize kuko umunsi umwe kwa 3 batanze konje itunguranye cyangwa habayemo konje akenshi ubundi konje zisanzwe za leta ziba zizwe ubundi iyo ugiye gufata konje nabyo bibara uti nzafata konje mu kwa 7 ariko ugiye gukora kwa hamwe iminsi arimo iminsi mikuru 3 amo public holidays amo ya tariki yindi amo nundi ushobora kuzamo hagati ngira ngo ubwo wora skippinga ya minsi mu yo waka konje ya minsi ukura uvuga uti nzafata ku tariki ni ku tariki ni byabaye iminsi 18 ubibaze ariko mu by'ukuri hari undi waje hari iminsi 2 utuguranye wa konje uwo nawe murawungomba ubwo mu minsi wari bufata 18 urongera n'abandi 19 uretse ko n'umukora konje nawe urabibona iyo iminsi isanzwe izwi ntabwo yibariramo uvanamo ya minsi kwa 3 no ku cyumweru ya minsi 2 bivuga nyine amasaha Monday to Friday Monday to Friday ukareba n'amakonje zaba kwa 3 wenda mu nyuma y'imijyumweru 2 ziba ziri kuri kalendari nawe ukayikuramo ukabira iminsi isanzwe y'akazi ariko noneho byikubisemo hagati bitunguranyemo ko abantu babona ko bakakugomba ubwo yakonje mira nk'isubitswe ukazafata nyuma kwa 3 yakonje bayisubitse urugero nka kuriya umuntu nka kuri perezida yavuze ati nanze konje nyuma y'itariki enye bavuga uti ngiye guteke 5 nibwo nari gutangire konje yanjye kuko konje z'igihugu zari zirangiye so uriya musi kwa 5 baratanzeho konje itunguranye urabanza wenjoye konje izatangira kwa mbere izarangire par conséquent n'ubundi musi umwe aho ngaho birumvikana ni ibintu byinshi rero tutazi ku mategeko ngira ngo aho ngaho no tubaye dusubikiye kuri konje ziyongera n'ubundi muri za konje zawe ubiwemerewe y'umwaka amategeko ni menshi cyane ntabwo turangiye turasubitse iki cya kabiri ariko tubashije ngiye ubwanjye mbashije kumenyamo ibintu byinshi ntahaga agaciro ntanakoraga mpamya ko wenda hari n'ibyo umukoresha wanjye atazi ndibuze kuza kumusangiza ikiganiro ndetse n'abandi batandukanye ntabwo babizi kandi igazeti ya leta nta kubeshya niba yabayisoma kubera ko ntabwo abanyarwanda ntabwo dufite umuco wo gusoma ikindi ngo bitakureba iyo usomye kontra yawe ukavuga ati ahangaha ndahari mu gihe runaka wumva unaririka uba wumva nyine utuje uri aho ngaho utekanye ariko mu by'ukuri hari ibindi bintu uba ugomba kumenya uzarwara uzarwaza uzapfusha uzasingirwa uzabyara uzagira ikindi cyose mu kazi ariko ntabwo uba uzi uburyo amategeko yawe akurengera reka rero ducumbikira aha ngaha nkaba gushimiye cyane uruhare rumwe gushimiramo ni uko waje ari sekta y'amabuye y'agaciro n'iki ariko ku rundi ruhande ugenda utwungura ubumenyi umunsi ku wundi mu mategeko twebwe tutari tuzi ahangaha ntabwo turi kuvuga umunama w'agaciro ntituri kuvuga umunyamakuru ntituri kuvuga umukozi wa leta runaka ni en general ni ukuvuga ngo buri muntu wese ureba ikiganiro cyangwa se buri muntu wese udukurikiye ari bwisangemo niba afite kontara y'akazi icya mbere niba atayifite aravuga ati kwanza baranangomba kontara kugira ngo agire access
kuri aya mategeko yose agomba kuba afite kontra y'akazi. Ibyo guha umuntu akazi mu cyuka ukabukana mu cyuha ntabwo bikigezweho. Ubundi nagushinga ijambo ni iri tegeko rebana n'ibigo byigenga byose byo mu Rwanda. Yego. Abakozi ba leta bagengwa n'ikintu bita statut y'abakozi ba leta. Right. Ibi bituvuga ni private sectors. Abakora muri ni private sector, hakaba n'abakora muri leta. Mu by'ukuri bafite kontra ifite natire y'iri tegeko. Ufite nk'umukozi wo kwa muganga wenda muhembwa na Global Fund icisha amafaranga mu karere muri centre de santé, ubwo kontra biragenda yikubite muri private sector kuko ibahemba n'ubundi private sector. Donc natire ya kontra yawe uburyo winjiye mu kazi biri muri ubwo bwego no gukora muri centre de santé. Okay. Icyo nacyo ngira ngo kirumvikanye. Reka rero akindi wongeraho nakwibutsa wenda nimero zanjye, nakwibutsa ko twe tuvugira abakozi bo muri mine na kariyeri mu Rwanda, turengera abakozi ni sendika yitwa REU. Hanyuma dufite icyicaro Kimironko ahantu hahoze ari banki ya BK. Hanyuma nimero zanjye ni 078862 0843. Tudutangira kugira ngo umukozi wese wo muri mining ushobora kugira ikibazo cyangwa yakatubwira kugira ngo tuzajye gusura ibigo byabo, duhure n'umukoresha wabo turamusobanurira tubashe kumurengera. Okay, ngira ngo rero ngibyo birumvikanye. Reka rero ducumikira anga BTN Morning Live. Gahunda yacu twebwe nka BTN Morning Live ni ku munsi w'ejo saa 12:30 kugera ku isaha ya 2:30. Ariko nanone ntabwo turi twenyine, uzagira ngo shimire Jeff, shimire Karina ndetse na Jules Craig batugejeje ncamake za sport tukurikire ku isaha ya saa 7. Nka Jean Marie Vianney rero we azongera kugaruka ku wa mbere ikindi cyumweru, ariko ku wa gatanu Imana idutije ubuzima ikiganiro tugisubizaho. Ikindi kandi cyari kuri YouTube channel yacu ya BTN TV Rwanda, aho ngira ngo urabizi link kwa gatanu bisubizaho ryari isaha ni 2:00 n'ubundi tugisubizaho za mu gitondo, kugira ngo n'ubundi ababa bo bamaze kubimenyera amasaha kamenyera. Ariko nanone cyari kuri YouTube channel ari BTN TV Rwanda, aho ugenda n'ubundi ugakora subscribe, ubundi ugakurikira ikiganiro cyose uko kiba cyagenze. Wowe udafite umwanya hari batabashije kuboneka cyangwa se avuga ati ntabwo narebera mu kazi cyangwa se ndashaka uyu munsi baganiriyeho hose yabacyasaka cyasanga. Ndagushimiye cyane rero. Gahunda ni kwa mbere nawe mukurikiye BTN TV, ndabashimiye cyane, mugira ibihe byiza. Ciao ciao. Murakoze.